Nshuti z'umurongo Info France Rwanda, rwose uyu mugoroba twagira ngo tubagezeho inkuru nziza y'ifungurwa ry'umupaka wa Gatuna hagati y'u Rwanda na Uganda, kandi byari bitegerejwe n'abantu benshi ku buryo ubona twiteguraga kuhasanga abantu benshi ndetse urujya n'uruza, ariko ntabwo byadutangaje kuko ari umunsi wa mbere. Biragaragara ko ahari yenda bagitegereje ko byashyuha bikaryoha, ariko n'ubundi byatangiye gushyuha biraryoha, kuko ubona hari abagenda ndetse bakavunjisha amafaranga hariya kuri boda. Abapolisi bakira abantu neza twabibonye, ndetse bagiye baberekeza aho bagana. Imodoka zimwe twagiye tuzibona, tubona nk'amakamyo yatambukaga ariko cyane aturuka mu Rwanda, ku buryo twamenye deja ko mu Rwanda borohereje ibintu neza, ku buryo no kwikingiza ntabwo babigize ikintu kiremereye. Igihe abaturanyi bacu bo nyine ari ikintu hari abantu bagomba kwitaho cyane, ariko bacu barabohereza kugira ngo batambuke bagere hakurya, ndetse batangire uwo muhango ukomeye cyane wo kugira ngo batahe ifungurwa ry'umupaka wa Gatuna. Turanezerewe rero kubagezaho inkuru nziza, kuko ubona Gatuna iraryoshye, Gatuna irakeye, Gatuna ni propre, ku buryo abantu igihe bazaba bamaze gukanguka, bamaze kwitegura neza, bagenda urujya n'uruza. Ni ukuri nimurebe hakurya hari hateye neza, ariko kandi hano duhagaze mu Rwanda iwacu biraryoshye, birashyushye, basa naho bahakubuye hose haranoze. Babandi bakingira biteguye ndetse kugira ngo bafashe abantu bagomba gukingirwa. Bityo rero ndabona n'akazuba kayibaye keza, ariko n'akavura kagasa naho gakubye. Birashimishije rero kugira ngo abakurikira Info France Rwanda, ni ukuri mugezeho amakuru y'ifungurwa ry'umupaka wa Gatuna hagati y'u Rwanda na Uganda, kandi tuzakomeza tubagezeho ifungurwa ryawo n'ukuntu abantu babyishimiye babyitangiye. Turibwira ko atari ubwa mbere tuhaje, tuzakomeza tuhagere. Murabona ko umuhanda usa neza, hejuru y'umuhanda hasa neza, abaturage bari bahari inyuma ku mupaka, ndetse hariya no muri zone netre naho ibintu bimeze neza. Turishimye kandi turanezerewe kubatangariza amakuru, tuzakomeza kubagezaho. Imana ibahe umugisha kudukurikira. Info France Rwanda rero baryoheye, kandi nizera ko harya hasi muzajya mukandaho kugira ngo noneho mwiyaboneshe, mukore subscribe, kugira ngo n'amakuru azakurikiraho y'iri taha ry'uyu mupaka wa Gatuna uri hagati y'u Rwanda na Uganda bizabageraho byose. Imana ibagirire neza, murakoze cyane.